Ndashimira Imana ko intambara y'Imana yacu itameze nk'iy'abantu. Kandi n'intwaro z'Imana yacu ntabwo zimeze nk'iz'abantu. Ahubwo ibintu byose bishaka guhagurukira kurwanya umuntu w'Imana. Bivugire. Oh haleluya. Haleluya. Turi hano ku itariki ya 12 na 13 z'ukwa gatatu 2024. Umugore wanjye namusize kunda nza mu murimo w'Imana. Simwanga ni Sheri. Abakuru n'abatambyi bashatse ko bitamenyekana baha abasirikari feza ngo babiceceke ariko bijyanira ifeza babigenza uko baheshwe iryo jambo ryamamara hose na bugingo n'ubu Yesu turakwamamaza warazutse Yesu turakwamamaza Yesu turakwamamaza warazutse Yesu turakwamamaza Abakuru n'abatambyi bashatse ko bitamenyekana Abakuru n'abatambyi bashatse ko bitamenyekana Baha abasirikari feza ngo babiceceke Baha abasirikari feza ngo babiceceke Ariko bijyanira ifeza babigenza uko baheshwe Iryo jambo ryamamara hose na bugingo n'ubu Yesu turakwamamaza warazutse Yesu turakwamamaza Abakuru n'abatambyi bashatse ko bitamenyekana Baha abasirikari feza ngo babiceceke Ariko bijyanira ifeza babigenza uko baheshwe Iryo jambo ryamamara hose na bugingo Yesu turakwamamaza Yesu turakwamamaza warazutse Yesu turakwamamaza Turakwamamaza Yesu turakwamamaza
kwamamaza wamamare yesu wamamare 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 wamamaza yesu wamamare kwamamaza wamamare katolike wamamare angalikani wamamare isilamu wamamare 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 Uzaza jari Yesu Twibanire Zikona zongera Kubabara ukundi Kristo amashyi kwa Mungu Haleluya Ariko twebwe iwacu iwacu ni mwijuru niho dutegereje niho dutegereje umukiza kwazava umukiza kwazava ibyina hamwisi ibyina hamwisi genda bizinutswe sigaye nifuza cyane ibyiwacu mwijuru ariko twebwe iwacu Ariko twebwe iwacu iwacu ni mwijuru niho dutegereje mukiza kwazava ibyina hamisi genda bizinutswe sigaye nifuza cyane ibyiwacu mwijuru uzaza ryari uzaza ryari yesu kugukumbuye uzaza ryari uzaza ryari yesu nguruhuke imiruho uzaza ryari yesu twibanire nzikona zongera kubabara ukundi uzaza ryari uzaza ryari yesu kugukumbuye uzaza ryari uzaza ryari yesu nguruhuke imiruho uzaza ryari yesu twibanire nzikona zongera kubabara ukundi uzaza ryari yesu ko ngukumbuye uzaza ryari yesu ngo nduhuke imiruho uzaza ryari yesu twibanire zikona zongera kubabara ukundi Hallelujah. Amen. Bivugire. Oh hallelujah. Hallelujah. Turi hano ku itariki ya 12 na 13 z'ukwa gatatu 2024. Umugore wangira namusize kunda nza mu murimo w'Imana. Simwanga ni Sheri. Ariko mbere na mbere
imana uba mubyayi kaba mubyawe bigeze ninjoro ntangariza konseye wari umugore n'ubu tuvugana umugore wange yabyayi na telefone zibaho ayo nagiraga bakire bo bari bazifite kandi umfite tacha ariko haleluya ndatangaza ngo mu rugi wange havutse umwana tugeze materano numva barigishije ngo ebeneza ngo yaratazahuye na bugingo n'ubu mita mwita dufite imana ebenezer haleluya ubu yiga mu mwaka wa kane ahantu hasobanutse butare haleluya ariko amen hanyuma rero umugisha navanye ahangaha nari kuvuga ngiye kwigisha icyakora nahakuye inshuti mubo twarasanye n'uyu arimo dore ko mutazi gukizwa birwa mureba amazuru gusa muzapfa nabi iyi ni inshuti yanjye ni wanjye mu rugo arahazi aravuze ngo namugurira inkweto congo zikiza namuhaye congo mvanye i Burayi ko njye umuhamagaro wanjye ni ukugenda n'ubu mvuyeyo maze icyumweru n'igice mvuye i Burayi muri Bosnia kuvuga ubutumwa bwiza no muri misiyo ya leta ibizi ko akagezi kamwe gakamye isarifati hadudubiza haleluya arabivuze rero nkiva ahangaha nk'uwo mwaka 2004 nahavuye mu kwa gatatu mu kwa kane njye i Burayi mu kwa karindwi nsubira i Burayi 2005 nsubira i Burayi 2006 njya muri Canada 2010 njya muri Amerika 2012 njya mu Bwongereza 2011 njya kwiga teoloji wamvugiye utamina hanze niyo hanze nagari yo mu Rwanda 2016 njya kwigisha umwe n'ubwiyunge muri Colombia nzangura imodoka y'imyanya 9 kuko mfite abana benshi wamvugiye utamina amen 2018 wamvugiye utamina ariko 2015 ba pasitori ntabaye umudiyakoni ntabaye mwarimu ntabaye perezida wa korali nka Pawuli Imana imuhamagaye ihita ibemeza haleluya ariko kuri uyu musozi twahavanye umugisha ubu 2022 mvuye mu butumwa bw'igihugu nikwije wamvugiye utamina amen haleluya ariko amen mba muri hoteli ari umugore wajyaga ama hoteli hariya haguruka hoteli hariya muri Sayuni yajyaga ategeka abansasira haleluya hoteli nziza ihenze muri VIP akaba ati mu musasire neza bakansasira neza harya ibyo nshaka ubu ni ku Imana yampamagaye wamvugiye utamina ubu rero mbahaye ntacyo zo muri Bosnia maze cyumweru n'igice mvuyeyo mu mavuta ya Bosnia mwakirizo ntacyo ariko rukundo kiranga Ebenezer itari yaririmba nge nifuza yuko rukundo urumva yagiye ahantu hose Ebenezer yabaga yagiye none rukundo ahantu hari mu rugo murahazi hatuye mu murahazi ndashaka yuko mutegura urugendo ntabyo kuvuga komite korali yose tuzajye kuvuga ubutumwa hafi hariya kwitorera hasengera niturangiza mu materaniro nta bya konsere mu marembo ya Kigali ku Ruyenzi turavugana n'umushumba uyobora hariya tugende ni ibintu byoroshye nibirangiza tugende tugire gute tujye kuri umukozi w'Imana nimba umuntu abaherekeza asize umugore kunda mugomba kumwereka urukundo namwe kandi ndamushimira yavuze ubutumwa ahantu henshi ariko no kuri umusozi harimo abantu barahindukira rero kuba n'uyu munsi yagarutse ruku imana ihemba neza ikumpera umugisha ikumpera umugisha mu izina rya Yesu haleluya avuga imana neza ikintu umukundira utamubona meze gutyo rukundo ari abantu bagira virusi y'amoko rukundo n'umutagatifu abantu bose bafite ikibazo cy'amazuru bagahora bayirata wirata magufi wirata songoye nta juru ry'amazuru rihari Yesu yaravuze haleluya ariko n'ijambo ryarambye ngo ubu turi abana b'Imana uko tuzaza ni kurerekanwa ngo icyo tuzi icyo niyerekanwa tuzaza kandi ngo yaturamye mu ishusho nk'iya rukundo haleluya yaturamye mu ishusho nk'iya abagore birata ubugufi n'abirata uburebure byose biracuya ahubwo kubaha Imana nibwo bwenge fombya niko kuji abadayimoni barapfuye mu Rwanda muhumure basigaye hirya no hino naho tuzaba kubiterayo umva njye ndi gusengera ngo twambuke imipaka tujye Zambia tujye Mozambique tuvuge ubutumwa amatorero yaho turaziranye no muri Afrika y'Epfo bazandike bice muri representation legale muri ambassade nzigirayo ufite iyerekwa hari umuntu nzi watangiye iyi gahunda yo muri Zambia irusaka Thank you.
Yes. Ibi bindi ni muri ndetse na makondera kirukanya ba midia na bishira heri barane umva kunesha kw'Imana hoya nikura nk'abantu umva kunesha kw'Imana hoya nirwana nk'abantu Ibi bindi ni muri ndetse na makondera kirukanya ba midia na bishira heri baranesha Umva kunesha kw'Imana hoya nirwana nk'abantu umva kunesha kw'Imana hoya nirwana nk'abantu umva kunesha kw'Imana hoya nirwana nk'abantu ibindi ni muri ndetse na makondera tirukanya ba media na bisirahi baranesha umva kunesha kw'Imana hoya nirwana umva kunesha umva kunesha umva kunesha umva kunesha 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 Umba kunesha kw'Imana hoya nirwana nk'abantu umba kunesha kw'Imana hoya nirwana nk'abantu umba kunesha kw'Imana hoya nirwana nk'abantu umba kunesha kw'Imana hoya umba kunesha kunesha kw'Imana kunesha hoya nirwana nk'abantu kunesha kunesha kw'Imana kunesha hoya nirwana nk'abantu kunesha kunesha kw'Imana kunesha hoya nirwana nk'abantu kunesha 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 kw'Imana kunesha hoya nirwana nk'abantu umba kunesha kw'Imana hoya nirwana nk'abantu umba kunesha kw'Imana hoya nirwana nk'abantu umba kunesha kw'Imana hoya nirwana nk'abantu umba kunesha umba kunesha kw'Imana hoya nirwana nk'abantu umba kunesha kw'Imana hoya nirwana nk'abantu umba kunesha kw'Imana hoya ni Dawita girira neza Mefibosheti mwene Yonatani Dawita girira neza Mefibosheti mwene Yonatani Dawita hamagara magara kwa simba anamubaza ati se murugo rwa Sauli Nawasigaye ngo mugirire neza Dawita hamagara magara kwa simba anamubaza ati se murugo rwa Sauli Nawasigaye ngo mugirire neza Sibasubiza umwami ati Hari umwana wa Yonatani wamugaye ibirenge Aba mu rugo rwa Makiri mwene Amiyeli Amiyeli Iyo Debari Sibasubiza umwami ati Hari umwana wa Yonatani wamugaye ibirenge Aba mu rugo rwa Makiri mwene Amiyeli Amiyeli Iyo Debari Sibasubiza umwami ati Sibasubiza umwami ati Hari umwana wa Yonatani wamugaye ibirenge Aba mu rugo rwa Makiri mwene Amiyeli Iyo Debari Yego Sawa Imana ishimwe Mefibosheti yita umwami umwami amubonye aramuhumuriza ati sinzabura kukugirira neza uzajyurira ku meza yanjye kandi nzagusubiza imisozi yose y'inyarurembo kukaso Yonatani Mefibosheti yita umwami umwami amubonye aramuhumuriza ati sinzabura kukugirira neza uzajyurira ku meza yanjye kandi nzagusubiza imisozi yose y'inyarurembo kukaso
Yonatani Jogira Nesa Hallelujah Jogira Nesa Imfubye na mpakazi Imana Imani za kuhutila Kumirimo wakose Natavita Wanupuya Oh hallelujah Petaraka muzura Imana ya mnyuchi Imana ya mnyuchi Kumirimo yakose Wapakazi Wanemumenda Agasanga Elisa Kunyanawa Imana ya mnyuchi Kumirimo yumugabo we Wapakazi Wanemumenda Agasanga Elisa Imana Imana ya mnyuchi Kumirimo yumugabo we Ezekia Upgoyeru kwae Agie gupa Imana ya mwihutiye kumirimo yakoze Ezekia ubwo yararwaye agiye gupfa Imana ya mwihutiye Imana ya mwihutiye kumirimo yakoze Imana gatirane bamayiba agirwe imirimo Imana izakwihutiye kumirimo wakoze kwihutira ku barwayi wasuye mu bitaro Kumirimo wakoze Imaniza kubana wangaburiye bashonje Imaniza kwibuka kumirimo wakoze Imaniza kwibukira kumirimo waririnda abantu bagakizwa Imaniza kwibuka kumirimo wakoze Izibuka amaturo watanze wakunze Imaniza kwibuka kumirimo wakoze Imaniza kwibuka Imani za kwibukira kumirimo wakoze Imana, Imana, Imana Imani za kwibukira kumirimo wakoze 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 Oh hallelujah Warahabaye mu busore bwacu Warahabaye ababaye abagabo Warabahaye utanga urubyaro wakoze amakwe abantu baragushima abana bariga turagushima yewe data abafite abuzukuru baraho turagushima izina ryawe nihabwe icyubahiro uturinda uko bwije nuko buke Dawid avuga neza ngo dutunganiriza meza mu baso yabanzi bacu harabatararya guturarya turagushima abatarambaraga barambara turagushima abatagiraga ho kuba duhaye ho kuba turagushima izina ryawe nihabwe icyubahiro tugushimiye ibyo wakoze waturinze kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwa 12 akira amashimwe yawe ni mu izina rya Yesu Kristo amen